Turabasuhuje mwebwe abakurikiye iyi channel ya Club Ambassador Kimisagara, ibarizwa mu itorero ry'Abadivantiste munsi wa karindwi, Union y'u Rwanda, field y'ubuvazuba bwo hagati mu Rwanda, zone ya Nyarugenge, intara ya mo Kigali, mu itorero ry'Abadivantiste munsi wa karindwi rya Kimisagara, aho abenshi bazi nko Mukove. Ku bazi iri torero ry'Abadivantiste munsi wa karindwi, rigiramo ibyiciro byinshi bitandukanye. Twavugamo nk'icyiciro cy'ubutabazi, icyiciro cy'ubuzima n'umuryango, icyiciro cy'imirimo y'urubyiruko rw'Abadivantiste munsi wa karindwi, aricyo cya MJA, icyiciro cy'abagore n'abakobwa, aricyo kizwi ku izina rya MIFEM, ndetse n'ibindi byiciro bigiye bitandukanye bigaragara muri iri torero. Tukaba tugiye kubabwira ku cyiciro cy'imirimo y'urubyiruko rw'Abadivantiste b'umunsi wa karindwi cya MJA. Ubundi ucyumva iki cyiciro cya MJA, abenshi bumva akarasisi, kandi koko nibyo. Ariko iki cyiciro cyigisha ibintu byinshi bitandukanye bikubiye mu nkingi eshatu, arizo iby'umubiri, iby'ubwenge ndetse n'iby'umwuka. Ndetse iki cyiciro kigizwe n'ingaga cyangwa se ibyo dukunze kwita ama club ane. Ayo ma club tubona mwa kino cyiciro, harimo club y'abatoya, ariyo abenshi bakunda kwita club ya Adventure, club y'abagimbutse izwi nka Pathfinder, iy'abavugizi izwi nka Ambassador, ndetse n'iy'aba MJA bakuze cyangwa se abo dukunze kwita aba MJN. Ayo ma club kandi akaba agiye atandukanye ukurikije uko imyaka y'abantu igiye ingana. Bivuze ko buri muntu wese, bitewe n'imyaka afite, aba afite club abarizwamo. Muri aka kanya rero tugiye kubabwira byinshi kuri club ya Ambassador, ariyo y'abavugizi. Ambasaderi n'ubundi ubusanzwe bivuze umuvugizi. N'iyi club rero yitwa Ambassador. Nkwibutse wowe ukurikiye iyi channel bwa mbere gukora subscribe, ugakora like, ugakora na share. Kuri iyi club ya Ambassador, wakibaza ngo ibarizwamo bande, ikora iki, byasaba iki kugira ngo umuntu ayibemo? Aba mureba ni bamwe mu bagize iyi club ya Ambassador, bagiye kutubwira byinshi bitandukanye. Nimucikwe, nimucikwe, kurikira ino video yose, urabasha gusobanukirwa kandi ugire ubumenyi ku bintu byinshi utari uzi ku cyiciro cya MJA. Murakoze cyane. Nitwa Master Guide niyo namba Eric, nkaba ndi umuyobozi w'iyi club muri iyi ntara ya mo Kigali. Ambassador ubwabyo ni nko kuvuga ambasaderi. Ni ukuvuga ko turi abavugizi. Ambassador bivuze umuvugizi. Umuvugizi. Ubu se nk'umuntu utari umudivantiste yabwirwa n'iki umuvugizi? Ushobora gusanga ari nko mu mudugudu, umuntu akavuga ngo umuvugizi, umubyeyi ashobora kuba yakuvuganira igihe uri umwana wenda wakoze amakosa. Noneho mu iki cyiciro cya Club Ambassador habyirwa n'iki umuvugizi? Ni umuntu uba uteye ute? Ni umuntu uba umeze ute? Duha amakuru arambuye ku Ni ukuvuga ngo ubundi abatatuzi, ukuze ntiyakubaza byinshi, ariko abatatuzi atangira kuvuga ngo ako ni agaki wambaye, ukavuga furari, agatangira kubaza ibimenyetso uba wambaye. Icya mbere kumwereka ikirango cyawe, ikirango ufite hano nk'umusore wenda. Reka turebere ahangaha, ihangane gakeya udutize. Urabona ahangaha, we iyo abireba utatuzi abona ari akantu gasanzwe k'aho ngaho. Iki kirango kiri no muri furari. Kiri ni icyacu nyine, tucyambara no ku kaboko. Ku kaboko k'imoso. Ni ukuvuga ngo harimo igitabo kibumbuye, abenshi ntabwo bakibona. Bivuze ngo turi abavugizi b'Imana hano kuri iyi si, kuri uyu mubumbe. Ubwo bivuze ngo muri abavugizi b'Imana muri ino si. Niyo mpamvu twitwa abambasaderi. Niyo mpamvu mwitwa abambasaderi. Yego. Aha, urakoze cyane. Wowe uri umwe mu batangiranye n'ino Club Ambassador Kimisagara, yego? Ongera ijwi kugira ngo abadukurikiye babashe kuba bakumva neza. None ni iyihe shusho waduha y'uno munsi n'uko byahoze mbere ukijyamo? Urabona ari irihe tandukaniro ririmo? Ni ayahe mateka waduha muri rusange? Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Jean de Nshimiyimana. Ambassador nayigezemo yongeye kwaguka ubwa kabiri 2021. Maza umuyobozi arimo avuga ati: "Turi hafi kwagura ambassador, wazaba hafi." Ndabyibuka, abo twatangiranye twari turengeje batanu. Abantu batanu mu bantu bangana gutya? Yego. Bamwe babashije kujya bagenda. Aho twageraga nk'amarushanwa cyangwa se ibitaramo runaka, twajyaga guperezida tutarengeje batanu. Abantu batanu? Abantu batanu twenyine. Ubu ngubu muri abantu bangana iki ugereranyije? Ugereranyije tugera muri 40 cyangwa 35. Aha, 40 cyangwa 35, mwaravuye ku bantu batanu. Twavuye mu bantu batanu. Siko mwavuye ahantu kure. Kandi icyo gihe nkaba naririmbaga natabasha kumva ibyo ndirimba cyane, rimwe bakamana mikoro natarize nka dedemanga. Ariko ubu ngubu mbasha gusobanukirwa indirimbo zose uko zimeze. Ubu ngubu ubasha kuba wayobora indirimbo, team yose ukayikomfurima rwose. Ibintu byagenze neza. Turashima Imana muri makeya. Okay, ni ayahe mateka utakibagirwa wigeze ugirira muri Club Ambassador, cyangwa se ni ikihe kintu kigeze kigutangazamo ushobora kuba wabwira abandi nabo bakumva kibatangaje? Ni iki? Cyane cyane abo nabasha kubwira abandi muri ambassador, bituma utinyuka. Bituma utinyuka. Utinyuka ukisanzura ku buryo n'iteraniro warihagarara imbere ukaribwira. Nk'uko kuko urumva abantu benshi bituma wisanzura kuri buri umwe wese, ugira inshuti. Muri makeya, icyiciro cya Club Ambassador ni icyiciro cyiza cyane kiguhuza n'inshuti utaruzi. Okay, urakoze. Reka twegere na bagenzi bawe tubabaze nabo uko bimeze. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Byinshi Eric. Nanjye nkaba ndi umwe mu ba ambasaderi cyangwa mu ba ambassador. Aha, nawe uri umwambasaderi muri make. Cyangwa mu bavugizi ba Kirisito. Nanjye nageze muri ambassador bana mbona nyine ni icyiciro kiryoshye. Sinabashije guhita mbikomfirima ngo ngeremo. Nakomeje kureba bagenzi banjye barankurura, nanjye mbona ibyo bakora ni byiza, nanjye nyine ndagenda mbajyamo, niga mbona hari ikintu umenya. Birakwiye ko umuntu aza akareba, nawe akagira icyo yimenyera. Byinshi, ariko uhibereye wamenya ikiri kuri terrain. Uragira uti uwahagera wese yareba ikiri kuri terrain. Reka twegere none mwene data tumubaze we yagezemo ryari, arabona ari izihe mpinduka. Amazina yanjye nitwa Ishimwe Jean. Bakwita Ishimwe Jarike? Siko twenda kwitiranwa. None ubundi Club Ambassador, abambasaderi ni abantu baba bafite imyaka ingahe, kugera kuri ingahe? Murakoze. Nk'uko umuyobozi wacu yabivuze, Club Ambassador ni icyiciro kibarizwa muri MJA cyangwa ururimi rw'Icyongereza Adventist Youth Ministry, akaba ari ku bagingutse guhera ku myaka 16 kugeza ku myaka 21. Guhera ku myaka 16 kugeza 21. Ubwo urengeje 21 nabo bafite ahandi abarizwa. Yego. Siko bya bintu cyangwa buri myaka yose igihe icyiciro bigomba kuba. Siko bya bintu byanyu rwose, umuntu ababonye mu nzira ntabwo rwose njyewe najyaga mbabona nkagira ngo nyine nkayoberwa kubatandukanya, nkabona bamwe bambaye ibyatsi, abandi iyi pantaro, ubwo iri bara ni gris, sibyo? Cyangwa mu Kinyarwanda ni ikijuju. Ikijuju. Nkabona bamwe bambaye ibijuju, abandi bafite amapeti, nkabana ariko aba bantu biti. Ubwo tumaze kumenya yuko abambasaderi ari uguhera ku myaka 16 kugeza ku myaka 21. Aha wakomeza ukatubwira. Ibijyanye n'icyiciro cya JA byo ni byinshi. Gusa ugize amahirwe wabasha kugitangira mo uri mutoya. Nkanjye nagize amahirwe yo kugitangiramo ndi mutoya, guhera muri aventure cyangwa icyiciro cya mbere kibanza. Icyiciro cya kabiri gihera ku myaka 10 kugeza kuri 15, nicyo ngicyo cya ambassador ubu ngubu mbarizwamo, ndetse n'icya JN guhera ku myaka 22 gukomeza kugera ku 100. Ubwo bivuze ngo n'umuntu w'100. Yibona mwa kino cyiciro. Ubu bivuze ngo umusaza biriya bintu by'imyiyereko, nka bino mwakoraga, bivuze ngo n'umusaza abasha kuba yagenda akazamura akaguru rwose akagenda. Harya kuriya muba muri kugenda ngo babyita ngo iki biriya? Babyita marching. Muba muri kumacinga. Niyo mpamvu numva umuntu ngo quick Quick march. Quick march. Siko burya ba bantu rwose umva. Murasobanutse kabisa. Reka twegere n'uno mushiki wacu akomeze nawe atubwire arabibona ate Club Ambassador, we niye shusho yamuhaye muri rusange ku buzima bwe. Reka tumwegere tumubaze. Yego, watangira utwibwira kugira ngo n'abadukurikiye babashe kuba bamenya uwo bari kuvugana uwo ari we. Murakoze, nanjye nitwa Nyiramfashwa n'Imana Fiyete, nkaba mbariza muri iki cyiciro cya MJA. Yego Fiyete, none wowe ni izihe nyungu ubona mwa kino cyiciro? Ni irihe tandukaniro utarajyamo n'ubu ngubu wagiyemo? Ni irihe tandukaniro wabonye ririmo? Ni iki wararikira umuntu utaraboneka mwa kino cyiciro? Ni izihe ngaruka nziza wabashije kuba wabonamo? Murakoze, ingaruka nziza zirimo zikurinda ibintu byinshi bibi cyane: ibiyobyabwenge, ubusambanyi. Zikurinda ibiyobyabwenge, ubusambanyi n'ibindi bibi byakujyana mu bintu bitari byiza. Nanjye nagize amahirwe yo kuyijyamo nkiri mutoya, narengeje imyaka 22. Ubu ufite imyaka 20? Okay, siko urasobanutse rwose. Ko byo iyo ugiye ukareba mu buzima bwo hanze, ukabona urubyiruko rw'iki gihe ukuntu rumeze, ubona hari itandukaniro rihari, kuko nk'ubu ngubu hari abantu, uno munsi ni ku Isabato, ubu bivuze ngo hari abantu bari mu kabari, hari abo bari gukubita amacupa, hari abantu bari buze kurara rwose mu bitaro. Ariko wowe uti bikurinda ubusambanyi, bikurinda ibigare. None iyo waje kwiga, mubasha kuba mwahura? Ubwo mujya mugira igihe cyo kwiga mu mibyizi cyangwa muhura ku Isabato gusa? Tugira n'igihe cyo kwiga mu mibyizi. Twiga kuri dimanche no kuwa gatatu w'Isabato no kuwa gatanu w'Isabato. Aha uragira uti no mu mibyizi muriga. Ubwo mu mibyizi ni iyihe shusho waduha mu mibyizi? Iyo mwaje mufashwa mute? Hari abayobozi baba babareberera, baba babaha icyo muri buze kwiga? Mwiga mute? Duhe ishusho y'ukuntu mwiga. Yego, murakoze, iyo abayobozi bahari baradufasha, kandi n'iyo batabonetse natwe tugomba kwidefanda. Muri defanda nk'aba MJA. Ok Fiyete, urakoze, Imana iguhe umugisha. Reka tubaze nuno mwene data, tumubaze. Watangira utwibwira kugira ngo tumenye we witwa nde, tubone kukubaza. Murakoze cyane, nitwa Manirafasha Elisa. Yego Manirafasha Elisa, twifuza yuko watubwira nk'abantu batari mwa kino cyiciro bashobora kubabona muri gukora harya ngo ni quick march, kuriya muba muri kugenda bakumva ibintu birabaryoheye. None mwe nkawe nk'umuntu ubarizwa mwa kino cyiciro, wakigezemo ute? Bisaba iki kugira ngo ucyinjiremo? Duhe ishusho, umare impungenge abantu bashaka kucyinjiramo bafite impungenge bati bashobora kuba baca amafaranga. Bisaba iki kwinjira mwa kino cyiciro? Bisaba iki? Murakoze, kwinjira muri iki cyiciro cyangwa se kujya muri iyi club nta bintu bikaze bisaba kuba ufite ubushake gusa. Yego, kuba ufite ubushake bikwemerera kuba waza ukambara ino mpuzankano yanyu. Kuba ufite ubushake ibyo birabikwemerera. Iyo witabiriye bagira igihe cyo kugusezeranya, bakagusezeranya bakakwemerera kwambara iyo nifomu. Ubwo rero uba wemerewe kwambara iyo nifomu iyo wamaze gusezerana bitewe n'imyaka ufite. Ya myaka wa wundi Jarike, si Jarike? Yego. Jarike yatubwiye. Isaba.